ubijyanye n'ubucamanza urwego rw'amagereza rufite uruhare runini inkiko nizo zitanga ibihano by'ibifungo icyakora sizo zishinzwe gukurikirana uko ibihano byubahirizwa ni muri urwo rwego muri ministeri y'umutekano mu gihugu hashizweho urwego rw'igihugu rushinzwe amagereza urebye ministeri y'umutekano mu gihugu iri mu rwego rw'ubutabera mu gihugu urwego rw'ubutabera ruyoborwa na ministeri y'ubutabera ariko hakaba harimo n'izindi nzego zituma ubwo butabera bubasha kugerwaho neza ministeri y'umutekano mu gihugu nka ministeri ifite polisi y'igihugu mu nshingano zayo ikagira za gereza mu nshingano zayo mu gutegura politike y'ubutabera ibyo byombi bigiramo uruhare kuko polisi igaragaza ibyaha ikunze gukekaho abantu nigira record ikavuga turebye mu gihugu cyacu ibi byazamutse ibi byagabanutse ibingibi bijya mu bunzi ibingibi bigajya mu nkiko ibingibi turabakiranura tugatoragura abantu ku muhanda tukabagumana amasaha 20 n'amategeko ateganya tukabareka ariko igihugu kikabiheraho izo statistiki iyo mibare kikayiheraho gikora politike kivuga ati ko dufite abaturage bameze gutya twabigenza dute ubwo ni uruhare rero rw'izo nzego ziri muri ministeri ari urundi ruhare nuko nanone iyo habonetse umunyacyaha gutegura yuko ari icyaha abagomba kuba amategeko ateganya yuko icyo ari icyaha kuko nta mategeko abiteganya ntabwo bavuga ko umuntu yakoze icyaha gereza ntizishobora gukingura ngo zigire uwo zifunga atari umucamanza umufunze ibyo ngibyo ntabwo byari bihari mu Rwanda mbere ya ziriya reforme zakozwe mu mwaka wa 2005 mbere na parike yarabikoraga ugasanga ni ikibazo urebye hariho n'iminsi reforme iragaragaza ati muri polisi umuntu mumukurikirana w'icyaha iminsi itarenze iyi niyi iyirenze ubwo muramurekura cyangwa se umucamanza azavuge ko mwamufunze mu buryo bunyuranye n'amategeko mwarengeje igihe na parike nuko ngo nayo ifite igihe ntarengwa ibyo byose ni ukubera reforme yabayeho igashyira amategeko mu buryo kugira ngo gereza yoye kuba umutwaro kuri leta n'abaturage muri rusange hatangiye gahunda yo kuvugurura urwego rwa za gereza ku buryo zizagabanuka mu mubare ariko zikongera ubushobozi ibi kandi bijyana no kugabanya umubare w'abagororwa n'ifungwa bubaka gereza ku buryo bugezweho kwirinda ubucucike gushyiraho ikigongororamuco kigenewe kwakira abana bakatiwe n'inkiko ndetse na gereza yihariye ku bari n'abategarugori nta bagabo bafunganwa n'abagore cyangwa ngo bajye kugenzura ahari abagore keretse ari n'abagore bandi babishinzwe kangombwa gushaka abagore babacunga gereza barinda cya gice kirimo abagore igihano cyatije nacyo cyatumye abakoze ibyaha bya jenoside babasha kwemera icyaha no kwicuza bityo bagahabwa gutanga umusanzu wabo mu kongera kubaka igihugu no kugerageza kubana n'abo bahemukiye tije yageze kuri byinshi haba mu kugabanya ikiguzi cy'ibikorwa remezo by'icyaro no kwimakaza ubwiyunge kigihano cyatije rero ubu ngubu nyuma y'imyaka 5 leta y'u Rwanda imaze kubona yuko guko cyane kwagurwa nikirebe gusa abajenosideri ahubwo kikanareba n'ibindi byaha bitoya nk'iyo umuntu byandi nahereye umuntu yakwibye igitoki umuntu yakoze ibyaha bingi byaza contravention bihanirwa imyaka 2 bikagaragara yuko atari ngombwa kugira ngo wowe wibe 2020 tugende tugutungisha 2200 muri gereza ariko muri rusange igice kinini cyatije kugeza uyu munsi dufite yose nitije y'icyaha gisumba ibindi cyacya jenoside yakorewe abatutsi muri iki gihugu cyacu impamvu zabyo ugasanga ni ubumwe n'ubwiyunge ahanini igihano nacyo kikagira mu ruhare
ariko umuntu kwica abantu babiri kwica abantu batatu akaza akirega bagamushyira mu rwego rwa kabiri baturagenda ukore tije uzamura igihugu ugira imirimo ikora ibyo ngibyo ntabwo bigaruye cyangwa se nawe ubwawe wavuga yuko bihwanye n'icyaha wakoze n'ubumwe n'ubwiyunge bugambiriwe kurusha ibindi mu rwego rwo guteza imbere iyubahirizwa ry'uburenganzira bwa muntu hashyizweho inzego nshya kandi zihariye muri izo nzego harimo komisiyo y'igihugu ishinzwe uburenganzira bwa muntu ari nayo ishinzwe kugenzura ubutitsa iyubahirizwa ry'uburenganzira bwa muntu ishikiriza buri mwaka inteko ishinga amategeko raporo y'imiterere y'uburenganzira bwa muntu perezida w'iyo komisiyo yagaragaje ko n'amahanga ashima komisiyo y'uburenganzira bwa muntu mu Rwanda bikaba binagaragazwa n'uko itorerwa imyanya y'ubuyobozi mu miryango itandukanye ihuza za komisiyo z'ibihugu z'uburenganzira bwa muntu uretse ibyo ngibyo twishimira bijyanye n'amategeko y'igihugu twishimira nanone urwego tugezeho mu rwego rw'amasezerano mpuzamahanga kuko muri iyo myaka yose icumi tuvuga u Rwanda rwashyize umukono kandi rwemeza amasezerano menshi y'uburenganzira bwa muntu ibyo bikaba bituma umunyarwanda agira amategeko yiyambaza kugira ngo uburenganzira bwe abubone kuko amategeko mpuzamahanga iyo yemejwe burundu n'igihugu cyacu nayo umucamanza ashobora kuyakoresha kugira ngo arenganure umuntu ikindi nanone navuga cyiza twagezeho mu rwego rw'uburenganzira bwa muntu nuko mu kwigisha mu murimo wa komisiyo wo kwigisha abanyarwanda uburenganzira bwabo ubu ngubu abantu bamaze kujijuka bazi ko uburenganzira ku butabera ari uburenganzira bw'ibanze ku buryo babuharanira haba muri polisi haba mu nzego z'ubushinjacyaha haba mu nzego z'ubucamanza ibyo bikarushaho kuba byiza iyo inzego z'ubutabera nazo zumvishe ko uburenganzira bwa muntu mu bugize harimo uburenganzira ku butabera ko umuntu agomba kubuhabwa nazo iyo zikoze neza zigaca imanza mu muco zigaca imanza zitabugama nta maranga mutima abafata ibyemezo bakabifata bakurikije amategeko icyo gihe nabwo tuba dukora ikintu cyiza twubaka ubutabera buhamye iyo raporo z'imiryango itegamiye kuri leta zibeshye nkana cyangwa kubera kutamenya neza uburyo u Rwanda ruteye komisiyo igerageza kumvikanisha ibibogamye muri izo raporo ibyo komisiyo y'igihugu y'uburenganzira bwa muntu yagiye igaragariza leta bitameze neza ibyinshi bigenda bikosorwa kuko usanga abayobozi bafite koko ubushake bwo kwita ku burenganzira bw'ibanze bwa muntu iriya miryango ikora mu bijyanye n'uburenganzira bwa muntu yaba abanyarwanda cyangwa se yaba mpuzamahanga nk'inzego zivuga ko ziharanira uburenganzira bwa muntu zishobora kuvuga iki n'iki n'iki ku gihugu mu birebana n'uburenganzira bwa muntu ariko zisabwa kuvuga ibyo bahagazeho bifite ibimenyetso bifatika kuko bitagenda ariko rimwe na rimwe ushobora gusanga mu byo iyo miryango ivuga harimo gukabya cyangwa se harimo n'ibitari byo kubera yuko batakoze ubushakashatsi buhagije iyo rero bimeze gutyo icyo igihugu gikora ari nacyo gikunze gukorwa igihe cyo gutanga za raporo zijyanye n'ayo masezerano mpuzamahanga ni ukugaragaza ukuri ku byo bavuga
cyane cyane hagaragazwa ibyakozwe kugira ngo uburenganzira ubuno bavuga ko butubahirijwe ibyakozwe kugira ngo bwubahirizwe. Mu rwego rwo kurwanya umuco wo kudahana, inkiko gacaca zashoboye guca imanza zirenga miliyoni, zikaba zirimo gusoza imirimo mu ishema ryinshi. Intego eshanu zari zahawe zikaba zaragezweho mu buryo bushimishije. Icyo nshimira Abanyarwanda duhereye ku buyobozi bwacu ni uko bicaye mu nama zo mu rugwiro bakavuga bati ibibazo ni ibyacu nk'Abanyarwanda, n'umuti ni uwacu nk'Abanyarwanda, bagashyiraho izi nkiko gacaca. Noneho n'Abanyarwanda nkatwe b'abaturage natwe tukitabira tukajya muri iyo gahunda, aho bibaye ngombwa ko dukora izuba riva tugakora, aho bibaye ngombwa ikibunda kibuditse tugakora, aho bidusabye ko gacaca ikomeza kugera nimugoroba tukandikira kuri buji tugakora. Nta munyarwanda wigeze agenda gacaca itarangiye kuko inzara imwishe, kuko twari tuzi ko ikibazo kituremereye. Munyarwanda arazinduka akitabira gacaca agataha ari uko perezida w'urukiko avuze ati uyu munsi turasubitse cyangwa se urubanza rurasoma. Ugasanga rero ubwo bwitange ni ubwitange budasanzwe bugaragaza bwa bushobozi twifitemo. Ndibuka urubanza rumwe rwabaye mu murenge wa Kibangu rugeza saa saba z'ijoro Abanyarwanda bagitegereje ku rusoma. Ndibuka urundi rubanza rwabereye hariya mu Ruhango aho bagiye kuburanisha Abanyarwanda bati ntabwo turi bugende mutarusoma, kuko ni mutarusoma hazazamo ruswa na telefone mobile zateye. Abandi bati nuko mubyemeje bati nimwicaraho. Baburanisha ku manywa barara baburanisha ijoro ryose barusoma saa 12 n'igice za mu gitondo. Ubwo ni ubushobozi n'ubushake by'Abanyarwanda abantu bakwiye kumenya. Twe nk'Abanyarwanda tubibamo rimwe na rimwe ntabwo tubona uburemere ntitubona agaciro kabyo, ariko nagira ngo mbabwire ko ku banyamahanga bazamu bushakashatsi babona ahubwo ibyakoretse muri iki gihugu ari ibitangaza. Icyo rero navuga by'umwihariko ku batavuga neza cyangwa se kuba bafite ibyo banenga ibyakozwe n'inkiko gacaca, n'ubundi navuga ko iyo ukora ubutabera, iyo utanga ubutabera, ntabwo wavuga ko bwashimisha abantu bose ijana ku ijana. None se mu butabera ko habaho uregwa hakabaho n'urega, uwatsinzwe urubanza wavuga ko yavuga ngo iki? Buri gihe uwatsinzwe aba yumva ko hari ukundi byagenda, umuryango we aba yumva ko hari ukundi byagenda, umwana we aba yumva ko hari ukundi byagenda. Uko niko kuri guhari. Mu Banyarwanda rero harimo ibyo byiciro by'abantu batishimira iby'inkiko gacaca zagezeho, wenda kubera kudashyira mu gaciro. Hariho ariko n'abandi babivuga, ugasanga baravuga bati inkiko gacaca zaranzwe na ruswa. Ariko rimwe na rimwe ugasanga barashyira muri rusange, kuko ntabwo uko ari imanza zisaga miliyoni twaburanishije zose ntabwo ariko zagaragayemo iyo ruswa. Ahandi n'urubanza rwagaragayemo iyo ruswa, hari igihe bagumana mu mutwe iyo ruswa yatanzwe ariko ntibabone ingamba zafashwe hagamije gutuma ya ruswa itagira ingaruka ku rubanza. Aha ngaha ndagira ngo nibutse ko mu manza nyinshi zagiye zivugwamo ruswa hagiye habaho kohereza inkiko ziturutse ahandi. Ni ukuvuga rwa rukiko dukekaho ko rwahawe ruswa ntiruba ari rwo ruburanisha, ahubwo tugashaka urukiko ruturutse mu yindi fasi akaba ari rwo ruza kuruburanisha. Ugasanga turafata nk'inkiko zivuye Huye zikajya kuburanisha Rusizi. Ugasanga turafata inkiko zivuye muri Kirehe zikaza kuburanisha ngaha mu mujyi wa Kigali. Tugendereye kuvuga ngo duhangane n'icyo kibazo cya ruswa, duhangane n'icyo kibazo cy'ikene wabo, duhangane n'icyo kibazo cy'amarangamutima abantu babaga bavuze. Nibyo koko ruswa ishobora kuba yanatanzwe, yemwe inamenyekana muri gacaca kuko haba hari inyangamugayo z'ukuri ziba zabitubwiye natwe tukabwira polisi, abantu bagakurikiranwa bagafungwa bagakatirwa imanza bagahana. Biteganijwe nanone mu itegeko rikuraho inkiko gacaca ko ibyaha bishya bizaboneka bizakomeza gukurikiranwa mu buryo busanzwe bw'ikurikirana ryaha n'iburanisha ry'imanza hashingiye ku bubasha
bw'inkiko zisanzwe uko zifite kuburanisha ibyaha bya genocide. Mu bihe bikomeye nk'ibi abanyarwanda bagaragaje ubushobozi bwo kwikemurira ibibazo. Muri uru rwego kandi niho dusanga akamaro ka komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge idahwema gukangurira abaturage kugira umuco w'amahoro no kubahana. Hifashishijwe inzira zitandukanye, ingando, amahugurwa, amanama, itorero ry'igihugu n'andi mahuriro. Abanyarwanda bagiye bahabwa ubutumwa bugamije kurandurana n'imizingagabitekerezo ya genocide, kuvugisha ukuri mu nkiko gacaca n'ibindi. Mu rwego rwo kurwanya akarengane na ruswa hashyizweho urwego rw'umuvunyi. Akamaro uru rwego rwagize kazwi by'umwihariko nabo rwarenganuye benshi. Bigaragarira kandi ku buryo ruswa isigaye ari icyaha kitihanganirwa na gato ku bari wese ugikoze. Icyo twe tumaze kugeraho mu byerekeye kurwanya akarengane no kurwanya ruswa, icya mbere duhereye hasi abaturage twarabigishije bamaze kumenya ruswa icyo ari cyo, bamaze kumva bayamagana.